Mwitonze, arafa irimo. Fata kwa kundi nakweretse munsi cyanze. Arafa, tubatwike. Twika. Abo bayita amakokora. Amatema. Ariko banza utakwicwa n'inzara da. Njye man, ibi bintu. Roki ameze nka wa mugore witwa ni wa mukobwa w'umwami wazanye gukama bwa mbere. Ukuntu wikamira mu ntoki, ukabanza ukiyoroshya. Ngabo, va muri frame. Akira ingabakire. Ngabo, vanamo mu. Njye ariko man, urabona ko bino bintu Ntaho bivukiyemo, ahubwo usigaye. Biriya byana byo mu bipangu se shawe, ngira ngo ntibakwiye kuza hano tukabereka wagwane. Reba hano. Nzongere kunywa amata yaje ku igare. Ubundi Roki akamye imbabazi. Noneho ibere ukaryoroshya gake gake. Nabyo urabimenyereye, ntarebe. Shaka uretesha urabizi. Iyo umuntu yikamiye mu kanwa byitwa ngo ikize ni ubukunguzi. Kwitamo. Ni ukwitamo, kwitamo. Itemo. Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Babyita kugoba inka rero. Ntabwo atayigoba. By'ibihoni Roki wazana nkayihumuza se itayamira. Ndahatwitse.